Nashaka kujyana n'umukobwa imbere y'ababyeyi be, yamufasha amujyana ahantu ha wenyine. Yewe chérie, umeze neza? Maybe you could show me around. I mean, this Ariko chérie, wenda batinye kunjyana ahantu ngo naza kubyina cyangwa nisanzure cyane, mvuga amagambo atari ngombwa, niko yemeze hari hakuno. Maybe I should just strip naked and give Cyangwa washatse ko ndi bwiyambure imyenda, strip naked, nkabyina imbere y'abantu nambaye ubusa. all night, isn't it? Kuki wanza kujyana imbere y'ababyeyi bawe ngo umpresente? Afraid of what your parents are going to think about your date from the wrong side. Cyangwa waketse ko ababyeyi bawe babifata nabi ngo ukunda n'umukobwa gukora mu kabari, bimeze bite? Niyo mpamvu batanjyanye mu bantu benshi. Facts. Yamufasha mujyana ha wenyine. Ni Tyler. Care about what they Ariko kubera iki? Say hi. None niba nta kibazo, tugende dusuze ababyeyi bawe. Knock it Umva off. Chérie, umva chérie, umva, reka chérie, umva, garuka. To your bedroom. Umva, wambwiye ko nta kibazo, reka tujye kureba ababyeyi bawe basi. As long as nobody sees us, right? Tugende bose bamenye ko mpari. Where? What's the matter, Ty? Wincu wingira umuswa Ty, ni Tyler mu ncamake. Ty, tugende turebe ababyeyi bawe. Go. Tyler. Reka Tyler, hari uwavuze nyina Tyler yavuyeyo. To say hello earlier. Sasa Tyler, uno mukobwa akora mu kabari, yambwiye ngo basohokane baze mu munsi mukuru w'iwabo, ntabwo ashaka kumwereka ababyeyi. Ababyeyi bivera nyina wa Tyler. It's Vicky, right? Mwana wanjye chérie, uyu niwe wasohokanye se? Sister. Yes, ma'am. Uraho mama? Ati ndaho. My son's rudeness. Wihangane, umwana wanjye kuba ari umusazi. He gets it from his father. Abivana kuri se, na se ni umusazi. It's awkward. Nta ntacyo bitwaye, biratangaje gusa. Just saying good night. Gusa nari ndimo ndasoza mvuga ngo ijoro ryiza. Umukobwa yahise acaho, nyina w'umusore amubonye, igisore kimufata nk'umukobwa. Get when you bring the trash. Mwana wanjye, bibaho iyo uzanye congo mu bantu, ni kuriya bigenda. Umukecuru ari hakuno. Ubu umukecuru trash ni umuntu w'umwanda. Mugenzi, abakobwa yagakundaga gusa. Gukunda umuntu ukagira isoni zo kumwerekana mu bantu aba ari ubugoryi. Nimba umukunze, mujyane umugaragaze, ugaragaze ko ari we wawe. Garuka hakuno, mugenzi w'umukobwa Boni ufite imbaraga z'abapfumu, cyangwa se wibuke akeka yuko imbaraga zabo z'urupfumupfumu zaba zaramukurikiranye. Yicaye hakuno ari wenyine, nta muhungu agira inshuti. Yakundanaga na nuza baratandukana. Bakicaye ngo buje arazimye. Buje uko yakazimye, yicaranye na buje, atangira kureba buje yazimye. Shaka kureba filime yitonze. Yeah. Areba buje cyane, kureba buje, buje irongera iraka. Ii! Wibuke agira imbaraga zo kubonekerwa, acanye buje atayikozeho. Shaka kureba filime yitonze. Arongera arayizimya, kanongere ncane ndebe ko yaka. Afite imbaraga adasanzwe. Tugaruka hakuno, demoni yazanye nta mukobwa Elena.